nagiye mu bintu byinshi ngarutse nsanga umuntu ngo ndumva ntakibishaka nimba atabishaka ngiye tugende nigeragereze ndebe ko ngiye byacamo nicyo wari umpamagariye se wari wanabyize abagabo bapfiki amafaranga niki n'umugore urabizi cyane sibyo ubwo rero nta wamamagariye iki nimba nicyo ntabwo mpamagara ntabwo uri bucyumve ni wori wumfashe kugira ngane n'abakobwa bitiranye ikintu kuba utabishaka ntibivuze ngo ntitwaryamane ngiye mbishaka ngiye nta kibazo byakunda hari ukuntu wicara ukigira nkaho utari kubibona ugahita ujya nko kuri internet ukaba wigirira umuntu agakora ibyo akora bikarangira nabyo yabyanze muco ngira inama nk'umuntu w'umurambe muri ibi bintu ndabizi usambana nk'isazi ngira inama ukoresha iyo tekinike wowe kuko kumufata ku ngufu ko sinamufata ku ngufu aba ari icyaha mugira inama yoroshe rero nimba yakwima inama yoroshe kugira ngo byo mubwire byose abyumve kwikinisha nabicitseho 2023 icyo ndi kuko rwatuza wumve ibyo ndi kubwira arahari ari mu nzu musize mu cyumba yihorere musige mu nzu ubwire yitahe mucono nakuze umuntu aba yafashe n'abasponsor harimo ibinini bya mitiki hino naguze muri Nigeria bayifasha no subwurumva umubiri wanjye kandi niwe ntago najya kugura indaya ni gisara urabizi indaya zitera umwaka usubize babuze n'injuga bamutera injuga zanze ntabimubwiye nawe gerageje nakoze iki ntacyo ntakoze nageze none ndamubwira nkira mu buryo bwo kwishyura ndavuga reka twerure biva mu buryo bw'ura ushaka ngaha aravuga ati ntago dusha amafaranga iwacu turakize n'amafaranga nshaka ngi ntago nagukunze ese niyo mbwiye nawe bakunze ntago yankunze ndamubwira ntega nibisaba kunkunda